Rwanda warababaye, Rwanda warashavuye, intimba watewe no kubura abawe, tuzahora tubibuka. Twaje kunamira inzirakarengane wabuze Rwanda, iteka ryose tuzahora tubibuka. Abanyarwanda twibuke kandi twiyubaka, twunge ubumwe twese hamwe, turwanye ikibi dukunda ibyiza, dufatane urunana tuzagera kuri byinshi. Iyi myaka izakurikirana ibihe byose, twibuka jenoside yakorewe abatutsi, bazize uko bavutse kandi batarabihisemo, bararenganye bahigwa bukware, bicwa nabi barashinyagurirwa. Nimwigendere mwafurame, imyaka izakurikirana iteka tubibuka, ntituzabibagirwa, tuzahora iteka tubibuka. Jenoside yakorewe abatutsi ni ikimenyetso kitazasibangana. Abatutsi barishwe bazira ubusa. Iyo ndebye inzibutso ziri muri Mugombwa na Mukindo, nkareba inzibutso ziri Kigembe na Kansi, nkareba inzibutso ziri Muganza na Ndora, nkareba inzibutso ziri Mamba na Gikonko, nkareba inzibutso ziri Save na Musha, nagera i Nyanza naho nuko, Kibirizi na Gishubi, tuzahora tubibuka. Abanyarwanda twibuke kandi twiyubaka, twunge ubumwe twese hamwe, turwanye ikibi dukunda ibyiza, dufatane urunana tuzagera kuri byinshi. Tariki 7 Mata 1994 nibwo icuraburindi ryatashye mu Rwanda, Abatutsi baricwa mu gihugu hose, umugambi wateguwe utangira ubwo, abasaza baricwa ntibababarirwa, abakecuru baricwa ntibababarira, abakuru n'abatoya ntibababarirwa, impinja ziricwa ntibazigira impuhwe, ababyeyi batwite ntibababarira, bamburwa ubuzima bakibukene. Mwamfura mwe ntituzabibagirwa, mwamfura mwe ntituzabibagirwa. Jenoside ni umugambi wateguwe guhera kera kose. Twibuke 59 ubwo bameneshwaga bakirukanwa mu gihugu cyababyaye, bagatotezwa mu mashuri, bakabuzwa ubuzima bwabo, bagatwikirwa ndetse bagatukwa n'amazina mabi, ngo ni inyenzi, ngo ni inzoka. Nyamara barengana, uwabahanze yabahaye kuba bazima, uwabahanze ntacyo yitayeho kuko yabonaga ko ari umunyarwanda remye. Abanyarwanda twibuke kandi twiyubaka, twunge ubumwe twese hamwe, turwanye ikibi dukunda ibyiza, dufatane urunana tuzagera kuri byinshi. Muhumure mwebwe mwese abarokotse jenoside, muhumure dufite ubuyobozi bukunda abanyarwanda, bwimikaza ubwiyunge bukanga ivangura. Muhumure ntabwo bizongera, muhumure ntabwo bizongera. Munyarwanda aho uri hose, haba mu majyepfo n'amajyaruguru, haba iburasirazuba n'iburengerazuba,
ndetse n'umujyi wa Kigali. Wemerewe kujya aho ushaka hose, umutekano ni wose mu Rwanda. Usanganirwa na murakaza neza murisanga mu ntara yacu. Nta muntu ukirara nzira yabuze umucumbikira, atinya kuvuga icyo ari cyo n'aho akomoka. Nta moko akirangwa mu Rwagasabo. Ibyo twarabirenze, dutozwa umuco wo kwihesha agaciro no kwimikaza ubumwe n'amahoro. Ubu turi mu rugamba rw'iterambere, kuko ibyo u Rwanda rwagezeho mu myaka 25 ishize twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ni byinshi. Mbega imiturirwa itatse uruyange, mbega amashanyarazi impande zose z'igihugu, mbega amazi meza yegerejwe umunyarwanda. Ubu buri wese ariga, ari umukene ari umukire, amahirwe arangana. Ibikorwa remezo ni byinshi, ngiyi imihanda, ngaya amavuriro, amashuri, ibigo by'imari bidufasha kwiteza imbere. Umwari n'umutegarugori bahawe ijambo. Ibyo bibondo ntibikicwa, ahubwo biba mu irerero, bikarereshwa amata. Abakambwe n'abakecuru itoto ni ryose, kuko intore zirusha intambwe yabahaye akabando ko kubasindagiza. Koko icyizere kiracyahari yuko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka. Rubyiruko, tuzirikana amateka mabi yaranze igihugu cyacu. Dufatane urunana, duhuze imbaraga, dukomeze kwiyubakira igihugu cyatubyaye. Dukoresha amahirwe dufite, duharanire kuba intwari mu nzira y'iterambere. Ejo hazaza ni ahacu. Abanyarwanda twibuke kandi twiyubaka, twunge ubumwe twese hamwe, turwanye ikibi dukunda ibyiza. Dufatane urunana, tuzagera kuri byinshi. Abanyarwanda twibuke kandi twiyubaka, twunge ubumwe twese hamwe, turwanye ikibi dukunda ibyiza. Dufatane urunana, tuzagera kuri byinshi.